izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Mbabarira Nyagasani nagucumuyeho, mbabarira unyuhagire mpinduke mushya, ngaha ndaje nciye bugufi imbere yawe ngo nkurangamire, ndi hano nguteze amatwi Nyagasani ngirira ibambe. Amasomo y'uyu munsi: turi kuwa gatandatu ku itariki 2 z'ukwezi kwa kane 2022. Turi mu cyumweru cya kane cy'igisibo. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya, umutwe wa 11, umurongo wa 18 kugeza ku wa 20. Igihe Uhoraho amburiye nkabyumva, niho natahuye imigambi mibi yabo. Jyewe nari nk'umwana w'intama utuje bajyanye mu ibagiro, sinari nzi ko bangiriye imigambi mibi bagira bati, nimucyo dutsinde igiti cy'igitoshye tugitsembe mu gihugu cy'abazima, izina rye ryoye kuzongera kuvugwa ukundi. Uhoraho mugaba w'ingabo, wowe utegekana ubutabera ugasuzuma umutima n'ibitekerezo, nzareba uko uzabihimura, kuko ari wowe nashinze akarengane kanjye. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni ya 7, umurongo wa 2 kugeza ku wa 3, hanyuma umurongo wa 9 kugeza ku wa 12, tugasimbukira ku murongo wa 18. Uhoraho Mana yanjye, ni wowe buhungiro bwanjye. Uhoraho Mana yanjye, ni wowe buhungiro bwanjye. Tabara unkize abankurikirana bose, naho ubundi barampotora nk'intare bakantanyaguza ntawe ubatesheje. Uhoraho urancira urubanza ukurikije ubutungane n'ubuziranenge bwanjye. Ubugome bw'abagizi ba nabi nibuhoshe, ukomeze ushyigikire intungane. Koko rero uzi akari ku mutima no mu nda y'umuntu, wowe Mana nyir'ubutabera. Ingabo inkingira ni Imana ubwayo, ari nayo mukiza w'abafite umutima utunganye. Imana ni umucamanza utabera. Nzashimira Uhoraho ubutabera bwe, ndirimbire izina ry'Uhoraho umusumba byose. Uhoraho Mana yanjye, ni wowe buhungiro bwanjye. Ivanjiri ntagatifu turayisanga muri Yohani, umutwe wa 7, umurongo wa 40 kugeza ku wa 53. Benshi muri rubanda bumvise ayo magambo bati, uyu ni we wa muhanuzi koko. Abandi bati, ni Kristo. Abandi nabo bati, Kristo azaturuke se mu Galileya? Ibyanditswe ntibivuga ko Kristo ari uwo mu nkomoko ya Dawudi, ko azaturuka ku musozi wa Betelehemu aho Dawudi yavukiye? Ibyo bituma rubanda bicamo ibice kubera we. Bamwe muri bo bashakaga kumufata, ariko ntihagira umukozaho n'urutoki. Nuko abagaragu baragaruka basanga abatware b'abahereza bitambo n'abafarizayi, barababaza bati, ko mutamuzanye ni iki? Abagaragu barabasubiza bati, nta muntu wigeze avuga nk'uwo muntu.
Abafarizayi bati, ese namwe mwashukitse? Hari n'umwe mu bategetsi cyangwa se mu bafarizayi wamwemeye? Si rubanda ruriya rutazi amategeko? N'ibivume, umwe muri bo Nikodemu wigeze gusanga Yesu mbere arababwira ati, harya amategeko yacu apfa gucira umuntu urubanza batabanje kumwumva ngo bamenye icyo yakoze? Baramusubiza bati, mbese nawe uri Umunyagalileya? Uzashishoze, uzasanga ari nta muhanuzi uvuka mu Galileya. Nuko bose bari kubura barataha, umwe iwe, undi iwe. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bakristu bavandimwe, namwe nshuti nkunda, nimugire amahoro ya Kristu. Uyu munsi twongeye guhabwa ingabire idasanzwe, twongeye kugirirwa ubuntu guhoraho, maze Kristu yongera kwigaragaza nk'umwana w'Imana, yongera kwigaragaza koko nka Kristu wari waravuzwe kera. Kristu yaje, Kristu ari hano, Kristu aje kudusura, Kristu aje kuduhumura amaso, Kristu aje kutwereka ko uko abantu babona atari ko Imana ibona. Imitekerereze yacu iracagase, ariko Imana ikora ugushaka kwayo igihe cyose n'ahantu hose. Nta muntu wigeze avuga nk'uwo muntu. Nibyo koko, nta muntu wigeze avuga nka Yesu Kristo. Nta muntu wigeze avuga ukuri, ukuri kuzuye, ukuri rwose kudahinduka. Kristo yaje ari ukuri, Kristo yaje avuga ukuri, Kristo yaje yigisha ukuri. Nta muntu wigeze avuga nk'uwo muntu. Babandi bari bamenyereye gufata imyanya y'imbere, kuvuga ijambo ridahinduka. Barahagurutse batese, hari n'umwe wamukurikiye, yaba umufarizayi, yaba umwe mu bakomeye, uretse bariya baciye bugufi batazi amategeko? Muri make, uretse ziriya njiji, uretse bariya batize, uretse bariya badafite ibyo bashinzwe? Ngako agasuzuguro, agasuzuguro k'abantu bamwe na bamwe bibwira ko bazi byose, bibwira ko icyo bemeye, icyo bemera, icyo bemeje aricyo gikwiye kwemerwa na rubanda bose. Oya, Imana si ko ibigenza. Imana iraduhamagarira kumenya ukuri. Imana iraduhamagarira gukurikira Kristu, we Mukiza, we Mwami. Kristu, we buzima, we bugingo. Kristu, we waje kudukura mu rupfu rw'icyaha. Yesu, Yesu ni umwana w'Imana. Yesu ni ijambo wigize umuntu, abana natwe, atura muri twe. Yesu Kristu ni umwami wacu, ni umwami wacu, ni urumuri. Numukurikira ntuzigera ugendera mu mwijima, numukurikira ntuzayoba na gato. Nguwo Kristu, numwemera ukamuhamya, ugakora ugushaka kw'Imana, ugushaka kw'Imana ariko Kristu yaje kukwigisha, uzagira ubugingo buhoraho. Yesu Kristu atanga ubugingo buhoraho. Yesu Kristu atanga imbaraga, atanga imbabazi. Yesu Kristu ntareba inkomoko y'umuntu, ntareba aho uvuka. Iyi vanjiri irongeye yisubiramo. Iyi vanjiri ijya gusa n'iyo twabonye ejo.
Tega amatwi wumve neza. Ongera usome neza ijambo ry'Imana. Maze wumve icyo Kristo asaba. Wumve icyo Kristo aguhamagarira. Wumve icyo Kristo agushakaho. Nihagira ukubwira uti ati uzashishoze neza, uzasanga ari nta muhanuzi uvuka mu Galileya. Uzashishoze neza, uzasanga ari nta muhanuzi uvuka mu Rwanda. Uzashishoze neza, uzasanga ari nta muhanuzi uvuka ku musozi uvukaho. Uzashishoze neza, uzasanga ari nta muhanuzi uvuka mu gihugu muturanye, muri Afurika, mu Burayi se, muri Amerika se, no mu bindi bihugu byose. Uzakubwira gutyo, uzamubwira uti oya, uribeshye, ugushaka kw'Imana niko gukorwa. Hari uzakubwira ati ubwo utavuga kwa naka na kanaka ntuzigera ukomera, ubwo utavuga kwa naka na kanaka ntiwayobora n'umudugudu waho utuye. Oya, ayo magambo y'urucantege, ayo magambo agupfobya akakubuza gukomeza umuhamagaro wawe cyangwa se gukomeza icyerekezo wiyemeje, ntuyahe, ntuyatega amatwi, kuko abantu baberaho kuguca intege. Ariko uzazirikane ko Kristo bavuze ko nta muhanuzi uturuka muri Galileya, Kristo adashobora kuhavuka. Nyamaze Kristo niho yavukiye, nta n'undi Kristo uzabaho, nta wigeze abaho mbere ye, nta n'uzabaho nyuma ye. Kristo niho yavutse, hahandi basuzuguraga, hahandi batari bategereje umukiza, niho Kristo yaturutse. Nawe rero wicika intege, hamya Kristo, ukorera Imana, kora ugushaka kw'Imana, uzagera kure, uzayihamya ushize amanga, wirinde kugira ubwoba, uri kumwe n'Imana ntagira ubwoba. Imana niyo buhungiro bwawe, Imana niyo mbaraga zawe, Imana niyo rutare wegamiye. Witinya, wigira ubwoba, komeza inzira, tera intambwe, uharanire iteka gukora icyiza. Yeremiya aragira ati igihe Uhoraho amburiye nkabyumva, niho natahuye imigambi mibi yabo. Uhoraho yaramuburiye arumva, kuko mbere ntiyumvaga. Uhoraho ataramubwira ati reba neza, kanguka, shishoza, dore baguteze imitego, dore bakugambaniye, dore dore dore, bimeze gutya. Yeremiya yatahuye imigambi mibisha yabo, amenya ko bashakaga kumuvutsa ubuzima, amenya ko bari bamufitiye imigambi mibi. Nawe uyu munsi Uhoraho araje, aje kukuburira, aje kukuburira ngaho reba neza, niho uramenya imigambi mibi yabo. Imigambi mibi yo kukuroha, imigambi mibi yo kugutura mu cyaha, imigambi mibi yo kukujyana mu byago, imigambi mibi yo kugushyira mu maboko y'ababisha. Reba neza, reba neza maze ubashe gucika iyo mitego yose. Reba neza maze ubashe kugendana n'Imana, kuko nubana n'Imana ugakora igushaka kwayo, iragukiza icyitwa ikibi cyose. Yeremiya yararebye abona imigambi mibi yabo. Bari bagambiriye gutsinda igiti, bivuze ngo kurandura, kwica ubuzima bwe, bakamusibanganya ku buryo izina rye ritazongera kwibukwa ukundi. Muvandimwe, aha twibukiranye ko uwakoze ugushaka kw'Imana, ugendera mu kuri, agakurikiza ubutabera, izina rye ntirisibangana habe na gato. Izina ryawe rizibukwa, izina ryawe rizahabwa agaciro gakwiye umwana w'Imana, gakwiye umuntu ukora ibyiza. Intungane ntipfa, intungane ntipfa
kuko Imana ihoraho iteka. Iyo uharanira ubutungane, ukabaho mu butungane, uba uri kumwe n'Imana, kandi uri kumwe n'Imana aba ari kumwe na Kristo, kandi uri kumwe na Kristo aba afite ubugingo buhoraho. Uwemera Kristo ntapfa, ntazapfa bibaho. Kristo niwe buzima, Kristo atanga ubugingo, Kristo azura abapfuye. Kristo niwe bugingo, mukurikire, mwizirikeho. Haranira gukora icyiza utsinde icyaha, maze Kristo abane nawe. Umuririmbyi wa Zaburi aragira ati, Uhoraho Mana yanjye, ni wowe buhungiro bwanjye. Reka njye nawe duhungire kuri Uhoraho. Reka njye nawe tubwire Imana tuti, Mana Data uri mu ijuru, ni wowe buhungiro bwacu. Aho watezwe imitego, wijya kurwana utegana nawe imitego, ahubwo hamagara Data, arasenya iyo mitego, aragutabara, urayisimbuka, ahubwo abayiteze barayigwamo. Kandi nabo ubasabire kugira ngo imitego baguteze babashe kugira urukundo, ntibazagire n'umwe bongera kuyitega. Haranira gukora icyiza, haranira iteka gusabana n'Imana, uharanire guhorana icyubahiro cya Nyagasani, maze uture mu butabera, urangwe n'impuhwe, urangwe n'urukundo, maze ukwemera kwawe ugukomereho, ugukomeze, kandi ingabire yawe wahawe y'urukundo uyuhire isaha ku isaha, umunota ku munota. Hamagara Yesu, hamagara Yesu mugendane, hamagara Yesu araguhumuriza. Humura, humura, Kristo muri kumwe. Humura, Kristo ntagutererana. Humura, Kristo yarakwitangiye. Kristo yagukunze bitavugwa. Numusanga, numuhamagara, azaza, azagutabara, kandi agufashe muri byose. Yesu rero ni umwami w'abami. Yesu niwe uruta abandi. Yesu niwe Mana yaje muri twe, jambo wigize umuntu, mwana umwe mu butatu butagatifu, yaratugendereye aza kutwereka ko abaciye bugufi bazakuzwa, abikuza bagacibwa bugufi. Yesu rero arakugenderera buri munsi, arakugenderera buri gihe. Iyo uteze amatwi neza, Yesu arakongorera ibikurwanya, akabasha kubiguhishurira. Ibikurwanya akabasha kubiguhishurira mbere, maze ukamenya uburyo witwara, ukamenya uburyo utambuka, ukamenya uburyo wirinda, ukamenya uburyo urinda bagenzi bawe kuva mu kibi no gutsinda ikibi. Ngaho rero, reka uyu munsi dukomeze dusaba Imana iduhe ubwenge bwa roho n'ubw'umubiri, iduhe urumuri, iduhe rwose ubuntu bwayo, kugira ngo tubashe gucisha make, tubashe kwemera kuyoborwa, ariko kandi tugire urumuri kugira ngo natwe tumurikire abandi. Kuyoborwa si bibi, kuyoborwa nabi nicyo kibi. Nuyoborwa nabi uzabyange, ariko nuyoborwa neza uzemere uyoborwe, kandi wungurane n'abandi ibitekerezo, uharanira iteka icyubahiro cya Nyagasani, uharanira iteka ibyishimo byawe n'ibya bagenzi bawe. Twirinde kumera nk'abafarisayi, twirinde kuvuga Imana ku rurimi gusa, ariko ku mutima wacu huzuye ibibi. Reka njye nawe dusabe ingabire yo kwanga ikibi, maze duharanire iteka ikuzo ry'Imana
mu mitima yacu no mu ya bagenzi bacu. Reka dusabe ingabire yo kwicisha bugufi kugira ngo tubashe kubana na bose, kubana n'Imana mu bayo. Ingabire yo gutsinda icyaha n'igisa nacyo. Ingabire yo gutsinda icyaha n'igisa nacyo. Ingabire yo guharanira iteka ibyishimo byacu n'ibya bagenzi bacu. Dusabe ingabire y'urukundo rusira umupaka. Imana nibane natwe, iturinde ikibi uyu munsi n'iteka ryose. Imana idutoze kandi kwakira buri wese, gukunda buri wese, ndetse no kubaha ingabire ya buri wese, kuko ntiduhuje ingabire, ariko uwo dukorera n'umwe. Ufite ingabire nayikoreshe, maze dusenyere umugozi umwe, gutyo ikuzo ry'Imana turituze kandi turiharanire muri iyi si dutuye, mu mitima yacu no mu ya bagenzi bacu. Mukomeze mugire igisibo cyiza. Imana ibaha umugisha kandi ibahozeho ineza yayo. Dukomeze dusabirane bamwe ku bandi. Nihubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, nibubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amen. Nihubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, nibubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amen. Nihubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, nibubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amen. Yesu ndakwizera. Yesu ndakwizera. Yesu ndakwizera. Bikira Mariya utarasamanywe icyaha, urajye udusabira twese abaguhungiyeho. Bikira Mariya utarasamanywe icyaha, urajye udusabira twese abaguhungiyeho. Bikira Mariya utarasamanywe icyaha, urajye udusabira twese abaguhungiyeho. Mwamikazi uduha amahoro, udusabire. Yosefu Mutagatifu, udusabire. Mbabarira Nyagasani nagucumuyeho, mbabarira unyuhagire mpinduke mushya. Ngaha ndaje nciye bugufi imbere yawe ngo nkurangamire, ndi hano nguteze amatwi Nyagasani ngirira ibambe. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu.